It's a Fendi on you, Versace on you, ni Davis D karibu my brother. Yes. Umezene. E drip ni drip. Drip ni drip. Eh. Ariko nkibi sans drip. Umuntu no musa huko. Umuteguze. Yeah. Umutipe, umutipe afite ibintu byinshi tugomba kumubaza. Ariko Colombe niwe wa mbere. Mufana, my DJ niwe mufana wa mbere wa Davis. Yeah, I'm getting it. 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 I'm getting tuvuge utureke ojo video kugira ngo uyipange neza ibimaze igihe kingana iki. Yeah, shobora kumara igihe kingana n'amezi atandatu cyangwa n'amezi, ariko kubera ubu ngubu buryo speed ibintu biriho no kongera produit nyinshi ku isoko. Okay. So kalite ikagendana na quantity. Mm. Byatinze cyane, ntago birenze ukwezi. Ageye gukora na video wagira ngo arahari ngo ndasanga itara ryahiye ngo umunsi ntiwari shooting azashutinga ryaho. Eh, bijya bikunda kuba ubwo ngo asanga arageze kuri set inshuro nyinshi umunsi wa mbere ndabisubika. Nzameze neza namwe mwihuta nushaka mujye mugenda gake gake neza wari kuvuga. Aya nta kintu cyatari ngiye kuvuga ibibazo byo kuri Davis bihora ari byinshi cyane. Davis yari ibintu byaje bivugwa mu Rwanda ku ndirimbo muri gusora iminsi k'abanyarwanda batabivugaho rumwe, ndetse akaza n'impande njyewe indirimbo iyo njya kuyumva nka micro mbere na mbere mbanza kuyumva nkanjye numva ko ari micro nyine ishobora kugira umuntu umuririmbyi nka Jacobin umustar. Je ni komba mbyumva abantu bavuga ko bitandukanye mwaba mukora za ndirimbo n'ubundi zirimo ngo ngibishego ngibintu ngo bitemewe ngo hari ibintu muri kwigisha abana uwo bivugaho iki Davis? Ah, ikintu bivugaho nuko ntabwo ntago sinzi ko nabivuga ariko ntabwo ibyo bintu ariko bimeze. Ibyo bavuga ngo hari abo tugenza gutya nta n'umwe. Ahubwo twe turi gukora turi kwagura umuziki wacu kugira ngo ugere ku rwego mpuzamahanga. So nicyo kintu kiba twebwe turi gukora kugira ngo ibikorwa byacu birenge imbibi zacu twinjire ku ruhando mpuzamahanga, kandi uruhando mpuzamahanga rufite biba bitandukanye ugera ugasanga bitandukanye n'ibyo wakoraga uri hano muri lokali uri mu Rwanda. Iyo uri mu Rwanda nyine ibikorwa byawe bigarukira hano, kuko urahagiye ukibaza nimba ari umuziki ugiye gukora noneho cyangwa ari ikindi gikorwa ugiyemo. Ni ibintu bibiri biba bitandukanye. Ushobora kuhagera ugasanga guhuga umuziki ntabwo ari uri gukora, uri gukora ikindi cyitiranwa n'umuziki. So twebwe turi kureba ku isoko mpuzamahanga, ariko tutavuze ngo hari ibyo turi kwangiza, kuko ibintu biri kwangiza burya biragaragara. Kwangiza ntabwo watwika inzu ngo uhishe umwotsi. So nimba watwitse inzu n'umwotsi uragaragara. Bivuga ko uyu muziki kabisa wowe urabona hari aho uri kuva mu Rwanda. Uyu munsi hari tuzi Diamond, nk'uko nabivuze nkora intro yawe, hari Diamond Platinum uri gukora hit after hit, Afurika yose iremera. Ariko Davis uyu munsi urahamenya neza ku muziki wawe, ushobora kwambuka ukaba wajya East Africa bakamenya Davis D kava mu Rwanda. Cyane kuko already byaratangiye. Biraterwa n'iki bro? Biraterwa na produit nziza, kumva zino ndirimbo uburyo zivuga, kumva sound zifite, kureba video zazo, kureba fashion irimo, kureba style zose zirimo, kubona ni ibintu biri ku rundi rwego. So biri ku rundi rwego ku buryo nabo ngabo bavuga ngo bageze kuri urwo rwego noneho tuve mu Rwanda nabo badafite produit zisa gutyo. Iyo rero byatangiye gutyo ni hahantu umuziki ugeze, buri muntu wese awufiteho accent. Umuntu afite accent ku muziki ashobora kureba Instagram akakubona, ashobora kureba YouTube akakubona, ashobora no kukumva muri club anyway. So ni ukuvuga rero bikorwa byatangiye kugenda. Dubai, indirimbo z'Abanyarwanda, maze iminsi mubibona, mikoro niyo ndirimbo iri gukina cyane Dubai.
ngaruka kujya Kenya dede yarabici mu Burundi nuko Uganda nuko aho hantu hose ni indirimbo zanjye zageze kubera babona ko wow uyu muntu twamureba umuntu afite afite ibikorwa byiza afite swagara sa neza indirimbo irabyinitse indirimbo yacuruza ari nacyo hanini kiba kigamije indirimbo irabyinitse indirimbo nubwo ntari kumva ikivuga nubwo atari kumva icyo ivuga ariko yayikunze so ntabwo ari na views gusa z'iwacu gusa ni views zitandukanye ziba zaturutse ahantu henshi hatandukanye by'umwihariko cyane cyane muri ibyo bihugu bidukikije kabisa iyo uvuze kuri views bituma mitangaruka kuba muri kuzuza miliyoni mu byumweru biri ugasanga umunyarwanda afite indirimbo ifite miliyoni Davis ibintu bitigeze bibaho Davis ibyo bintu tubizi ba Medi bakijya muri Amerika kera ubu ngubu none murabikora muri Kigali clubs zirafunze tubari turafunze Davis biguhiriye somo ry'umuziki nyarwanda mu minsi iza mu minsi iza umuziki nyarwanda urabukora tuvuga urugero biba bigoye ko wenda umuhanzi ashobora ku kuba ya mu buryo bwa mikro umuhanzi ashobora kuba ubona ko yateye imbere ku rwego nyine rugaragara nimba hari n'ababigezeho ni bake ariko ubu ngubu mugiye kubona umunyarwanda agiye kujya akora konseri mukabona aguze imodoka nka Ferrari cyangwa ugahita ubona aguze menshi mu Nyarutarama cyangwa ayiguze na South Africa n'ahandi hagiye hatandukanye ni umuziki turi kujya ni umuziki uzajya ukora konseri imwe ikagukiza ugasohora hit imwe ikabikora ibintu bya konseri mpita nibuka ko mu minsi ishize twumvaga Davis yajya akora konseri cyangwa se album launch yawe niba bitakiri ibanga kuko narabyumvise ubwo ntabwo bikiri ibanga uredi iteye izakorwa ite album launch yanjye ni ukuvuga ikintu cya mbere nabanje gukora ni ukumurika album yanjye izina rya album yanjye harimo umuterankunga excel tukiri aho ngaho kuri album nerekanye izina rya album ariko nteguza abantu ko album ihari kubona igihe gihari ubu ngubu noneho bari kumenya ngo indirimbo isohotse izaba iri kuri Afrokira hazaba konseri indirimbo ifarasi abantu tuzayibyina bicike mikro tuzayibyina dede tuzayibyina noneho bafite na motivasiyo ibabwira ko hari izo ndirimbo noneho hari umunsi bazazibona mu gitaramo kinini cya Davis nicyo kintu cyari nashyize imbere cyane noneho muri press conference narabivuze ko konseri izaba igihe twasubiye mu buzima rusange covid-19 yashize icyorezo cyaduteye ku isi yose cyamaze kuvaho twamaze kongera gusubira mu buzima rusange umva ni karite yanyu bivuze ngo ino covid baramutse bavuze ngo turamara nk'imyaka itatu tutarasubira mu bitaramo twategereze cyangwa bazashaka ubundi buryo bundi yaba nka babandi bazikoreye kuri YouTube imyaka itatu ntago twaba dusubiye inyuma cyane mu by'ukuri ushobora kuvuga ngo turabana nayo abantu bategerana ariko nyine nubwo ndi reka tureka kubitekereza gutya ariko binabaye ubushobozi buracyahari bwo kubasha gukora nayimurika ariko igihe cyose bafungurira nyine konseri nayikora imana zihari nuko ubungubu n'imodoka nyine batangiye kwegera ntabwo ntibiri hafi icyo nzi cyo gufungura tukiri ku ndirimbo y'uyu munsi ni ifarasi guma ku ifarasi turebe iyi farasi twebwe urabanza dushyiremo iyi ndirimbo turagaruka tuvuga noneho kuri iyi ndirimbo yaje ariyo nyamukuru y'uyu munsi ntiyaje kwereka abanyarwanda n'indirimbo nayo itamaze igihe dore ko abantu benshi bayivuze ibintu bitandukanye bitewe n'abasitaho kazi barimo b'abanyarwandakazi aho Sharlene nawe ndetse n'abandi benshi kuki utatekereje ariko Sharlene na nyina nabo bazicara ku ifarasi nabo bariho Jacobi kuki utekereje
reka tuwe no ndirimbo kujya tuza kugaruka neza tuganira ku ifarasi ariko ikintu kigambiriwe ahanini ni guteza imbere umuziki nyarwanda nimwumva ibindi bintu uyu munsi ni tuba tugiye guhatana na Diamond muri best female artist muri Africa ni byiza kabisa cyangwa se ugasanga tugiye kurwandira umwanya w'indirimbo nziza ni bintu byo kwishimira ni bintu byo kwishimira kabisa reka twihute cyane muri The Play kuri BTM TV Blaze alongside Jacobin and DJ Colombe Trésor byinshi utarusi ku ifarasi injira ngo wayibonye ya Davis ndirimbo iri kubicara gacika Jacobin guma ku ifarasi dorano nibereye uri kuva noneho ikomeza uryo bro idea y'ifarasi yavuye kuki umwana utamwicaje muri Bugatti mu Rwanda nuko nazi hari kuki umwana utamushize muri Benz uyifite byinshi cyane nakubaza kuki watekereje ifarasi ku ifarasi tanga umunyenga kurenza ibyo byose Eh ako ni nabyo none se Ferrari ubundi si bayitiriye n'ubundi farasi yes byari ko kuri logo ya Ferrari hari farasi yemeze eh rero n'ukuvuga ifarasi byari byose imodoka ishobora no kugenda kuko iri poza gutya ntumenye ko iri kugenda nta movement ni muri bombe ariko ndi ni ku balancing gakurikira rero bayi gushyira kuri kijyana imana hanyuma ubwo abantu bose bajyaga mu ifarati bakivugishwa ibyabo wasanga ari uko mutari mwagera ni mujya ku ifarati ya umuntu utazumvugenye utandukanye n'uwa moto umuntu utaya ku ifarati namubwira ngo ayigeho Jacobine je yarayo ayigeho yumva umunyenga Jacobine nabuze ayo makuru narayabaye Enzi ko nabigiziba. Ibintu byiza bihari nuko wenda njewe ndirimbo nyumva nkumva production itandukanye nibyo nsanzwe numva wenda abantu basigaye bumva muri no minsi cyane iyo numvise production ya Nesim. Mita ntekereza Nesim ayiruka mu Rwanda ryari. Nesim cyangwa wewe wikojeje iyo dore ko indege zikora. Nesim yahiruka mu Rwanda mu kwa kabiri. Mu kwa kabiri. Iyi project yari kuva mu kwa kabiri. Iyi project yari kuva mu kwa kabiri. Byiza cyane ni ibintu byiza urumva ko umuziki abanyarwanda abahanzi b'abanyarwanda batangiye gutekereza kuteza imbere mbere ya covid ahubwo covid imbogamizi kino ni ikintu cyo kwishimira urebye urareba ugasanga ifarasi niba imaze igihe kingana gutyo ni byiza cyane nese imaze mu Rwanda ndabyibuka urumva ko Davis ari umwe mu bantu batekereje bati iki gihangano nzagishyiranze ariko na mikro yarabanje ubicagura gute ko na yari hit no kuvuga njyewe nshaka mu nyite hit ma nta bya babala ibintu byose nyine ni mega kabisa na mega hits nabanje kuba ntafite fan base nini wenda views zanjye zikajya ziba nkeya cyangwa ari indirimbo yanjye akaba igera akaba ntibe bihagije ariko bakavuga ati Davis afite karite rero ibyo byose bino bintu bizacamo nkomeza kuri icyo kintu bigeraho nyine audience cyangwa fan base yanjye yongera ikaba nini guhera kuri za sexy kuzamura ntabwo byongeye gusubira hasi so navuga ko ni igihe cyo gukora cyane kandi utarambirwa nimba ari akazi nyine nk'uko umuntu mubona ajya gucuruza buri munsi ubona mu mujyi yasaza ari afite amakamyo nk'umunani ategereje afite ibicuruzwa bye ubona atari guhumeka nawe nuko wakaba ukora mu muziki kugira ngo ibicuruzwa bye nawe nyine nukora ibintu binini nibyo uzabona bizaba ari binini so navuga ko naho ngaho biva nyine gukora mikro yabanjirijwe na dede akazi farasi hari n'izindi zigiye kuza kuvuga ni ukubikora washyizemo ibyo usabwa byose kabisa binatuma wenda nkubaza tunasoza twihuta cyane hari Davis D uyu munsi mu 2020 umuziki wacu mu myaka icumi urawubona hehe unagira icyo ubwira abakunzi bawe muri rusange umuziki wacu nk'uko nabikubwiye mu myaka icumi uraba ari umuziki uteye ubwoba cyane nabona umuziki mu miziki nzi ibiri muri Afurika iyoboye u Rwanda rurazamo kuko kera batuzizaga ngo tugira melodi nziza ariko ntabwo tuzi kwimaketinga cyangwa ntabwo tuzi gukora ibijyanye n'isoko ariko ibyo byose tumaze kubigeraho ntabwo bikimeze gutyo gusa ni ukuvuga rero ibyo byiza bumvaga nimba twamenye n'ab'ibyabo bari bafite tukabihuza turaba banini ku isoko ikindi kandi
umuziki nyine urazamo abandi bashora mari bashora mari batangiye kwinjiramo cyane biraza kuba ibindi bintu nkuko nabo ngo muri kubibona guhera muri covid kugeza ubu ngo umuziki uri hot cyane umuziki wacu uri hot cyane kandi ntabwo tahamya kutari buze gusubira inyuma nta kintu kiri buze kuducinya kabisa ijambo none no ku bakunzi bawe ndetse n'ukuntu bagomba kureba igihangano cyawe YouTube hari abantu bari kwibaza ati si farasi ko nyibonye kuri BTN amahushuka na munyarwanda udafite smartphone by the way na za Spotify hari hamwe ifarasi wayisanga kuri Spotify kuri iTunes kuri Amazon kuri Boom Player kuri Audio Mac ahantu hose wayisanga kuri YouTube channel yanjye kabisa ukanakora subscribe je byose birahari aho hose wahasanga ifarasi aho ushaka hose ndetse no kuri BTN bahasanga watwemere ngo tujye tuyikina dore ko byari bigoranye iminsi Colombe ahora ambaza ngo azagukina ryari ibi nahoramo gutyo akamubwiye Colombe byatarambaye nakuzajya kumureba nkamushyira iriya koko Davis asante sana yayisine bro yayisine no munsi Davis urakoze cyane wenda hari ijambo ushaka kubwira abakunzi bawe abakunzi banjye cyo nababwira bakomeze ubu noneho baza umurongo hari ni Afrokira album concert so ni hari igihe cyose turi bubashe gusubira mu bitaramo niyo concert ya mbere numva izabishyushya hano Kigali so niyo concert ya mbere izaba ari amateka ni album ya mbere izaba ifite concert nyitegura hereza kaje nyitegura yaratangiye yes yaratangiye of course yaratangiye nk'uko n'ubundi no gukora akazi ubu ngubu uri kubibona kameze neza cyane n'imyiteguro ubu ngubu yaratangiye icyo nangiye kuvuga n'uburyo dukora karite ya video uburyo dukora karite ya audio ibyo bintu byose no muri konseri bazabivuga ntabwo ari karite ngo uvuge ngo se ngiye indirimbo ko iri gupafomingwa mu buryo itameze ko micro ivuna umuntu akaba yiperforminze nabi nababwira ko guhera ku ndirimbo ya mbere bazaryoherwa cyane bazagenda ndetse bamenyeshwa n'ibindi abakunzi banjye bose cyangwa bakurikiye BTN mwese muri rusange muzagenda mumenyeshwa aho bizabera itariki ukwezi n'igihe byose muzagenda mubimenyeshwa basaba no gukomeza gukurikira ibihangano byanjye kuri YouTube yanjye nshyashya bakomeza gukora subscribe yari Davis D aka Shanboy cyangwa se yari yavuze Hitman Big Man umwami w'abantu umwana umwami w'abantu umwami w'abantu ari Davis yari kuri BTN TV turi kumwe ku munsi wa kane Blazer Blazer